munsi rero ngiye kwigisha indirimbo yitwa Birakwiye Gushima. So ni ambassadors iri turimo ni muri D, ariko ubwo D iyo tuvuze muri D tuba twamanuye -4, niyo mpamvu tuba playing muri F sharp, sibyo? Ubwo key yayo ni gutya, sibyo? Ariko iyo transpose ni -4. So mbere yuko rero nigisha umuntu utarakora subscribe, like na share, abyibuke ibyo bintu ni ingenzi cyane. Mujye mwibuka no gukora share no ku bandi kugira ngo babashe kubireba. So ukuntu nayitangiye, sibyo? Ngira gutya, umuntu umwe yanjye byaratangara, mubwiye ko gushimira sibyo? Okay, katonda duhere kuri ako ngako. So ukuntu ndi kugenda sibyo, niyo first step, sibyo? Turahera muri 3 tuze muri 1, hano ukuntu ndi kugenda muri phone mo ndagenda ni nko gukubita 5 6 icyarimwe. Yego, ayivaho. Urumva tuhasubiramo inshuro ebyiri. So ndimo ndagenda A, so iyi ni kimwe, ni nka passing code ya muri 6 narayigishije. Ushobora no kugenda kugenda 4 5 6, sibyo? Hano sibyo? Twagiye yes, noneho tugakomeza, sibyo? Ariko nyamaza kategereza hariho byinshi byatumye nshima Imana, sibyo? So
muri kwibona ko ndi kugaruka muri 1. sibyo? sibyo? Ubwo ni muri 5. Ubwo ni 5. Indirimbo yose nuko ngo ukagenda usubiramo, ni nka turiya tugenda dusubiramo. So twayisubiramo twitonze. Nk'uko so abantu bifuza kwiga amasomo nk'aya ngaya online courses, twigana tumeze nk'abari kumwe n'ubundi, dushaka kwigana mu buryo bugiye butandukanye, tuzagenda tubabwira, mutwandikire kuri izi nimero, tuvugane kuri WhatsApp, then dupange uburyo dushobora kwigana andi masomo meza ari advanced, ushobora no kwigana nk'aba beginner nawe nkagufasha aho uri hose. Muhawe ikaze rero, turi kumwe.